Praise the Lord, Mungu asifiwe, Yesu ashimwe, ndaramutse cyane, bizana Yesu Kristo, umwami wacu, nizeye ko muri amahoro, nizeye ko mukomeye, nizeye ko mumeze neza, nizeye ko mukomeje gushimana mu bice bitandukanye by'isi, gafite amanywa meza, afite ijoro ryiza, isabukuru nziza y'amavuko, abavutse umunsi wa none, congratulations. Mwagize ibirori bitandukanye mwe expectinga ibitandukanye ku munsi wa none, kwihangana gukomeye ku bari mu byago, mbifurije gukira ku barwayi, ndetse namwe muri ku musozi wo kurindira iby'Imana yavuze, navuga ngo nta kintu gishobora kubangamira umugambi w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Navuga ngo twizeye dukomeje gusenga, reka twizere ko bizagenda neza mu gushaka kw'Imana ndetse no muri gahunda y'Imana, uko bishaka nuko bipanze. Sashimwe. Nongeye gutera ibiteka umunsi wa none kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, twongeye duhumurizanye, twongeye dusubizwemo intege, twongere Mana yanjye tuvuge kimwe, duhere kimwe, duhere ku kindi, mbese tubigimuze n'imizingo, ndetse mbaye n'ubuhamya bwanjye. Reka rero mbere byose dusenga Imana, hanyuma tuze tuganire. Uwiteka Imana, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimira urukundo rwawe, ndagushimira imbabazi zawe, ndagushimira kugira neza, ndagushimira ko ushobora byose, ndagushimira kuko ubereye. Umugambi wawe uruta cyane uwacu, gushaka kwawe kuremereye cyane kuruta ukwacu. Duha guhagarara, tugomba guhagarara kugira ngo ku musozi wo kurindira, ku musozi wo gutegereza mwami, tuhacane ishema n'isheja. Mu izina rya Yesu Kristo, kubw'iyi video rero mwami Imana, ndasinze kugira ngo amaraso y'Umwami Yesu Kristo atwikire buri umwe wese uzayumva, ndetse imbaraga z'umwuka wera zisobanure buri umwe wese mu izina rya Yesu Kristo. Abarwayi bakize, abafite ibyo bifuza ubibahe mwami Imana, bijyanye no gushaka kwawe n'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Siyanyajya ko kuba ahangaha ni umugisha, kuba mbaye ahangaha ni umugisha, no kuba habaye ni umugisha. Imana ishimwe cyane, Imana yawe icyubahiro. Inshuti zanjye nshyashya ndabakiriye hano nava kuri Facebook account, mu nshuti, hano ni mu nshuti pe, hano ni mu nshuti. Umuntu ashyizeho Facebook, Imana n'umugisha, umuntu ashyizeho YouTube, Imana n'umugisha, kubera ko ino video itambuka ku platform agiye atandukanye. Rero navuga ngo bitewe naho uri, bitewe naho ukurikiranira uri, navuga ngo Imana iduhane umugisha. Uyu munsi tugiye kuvuga ku cyiciro cy'abari ku navuga ngo ni nabyise umusozi wo gutegereza. Ni umusozi wo gutegereza kuri bishimana, umusozi wo kurindira, umusozi wo gutegereza gukora kw'Imana, umusozi wo kurindira, umusozi. Tutaratinda cyane, reka nsome ijambo ry'Imana hanyuma dukomeze. Nasoma muri Yesaya ibice ni 50, umurongo ni wa 7. Kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Unsindishiriza ari hafi, ninde uzamburanya? Uwiteka Imana ashimwe cyane. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Iri jambo ry'Imana iyo ndi kuryumva numva mfite ibitwenge. Kuko umwami Imana izantabara. Hari abantu benshi umunsi wa none bahagaze kuri iri jambo, kuko umwami Imana azantabara, ahantu arahagaze, kandi hariho n'andi masituwasiyo yahagaze. Ariko kubera ko Imana izagutabara, niyo mpamvu ukwiye guhagarara aho hantu ukomeye mu maso, ufite ibitwenge, ufite guseka, ufite gukomera, ufite kubaha, ufite gukunda, ufite guca bugufi, ufite kurindira, ufite imbaraga bisaba kugira ngo umwami Imana azagusanga aho hantu ukomeye. Yesu ashimwe cyane.
ndakoresha telefone noneho kuko hari screenshot ngize gufata kubera ko arimo afite ntabwo nanjye ngenda muri bible gusa mba afite ama screenshot nagiye mfata. turasoma muri Luka igice ni cya mbere 45 ngo kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Tukongera tugasoma ijambo ry'Imana nanone, turasoma Zaburi 46:11, nimworoshye mumenye ko ari jye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Nimworoshye mumenye ko ari jye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana ryiza. Mu gihe cyo gutegereza ntago bikunze koroha cyane ko umuntu akontorora amarangamutima ye, ariko ikindi kiza nje kugira ngo mu gihe urimo cyo gutegereza, umusozi uriho gutegereza, wese umusozi ni uko ni ibihe bikomeye cyane. Amarangamutima hari igihe apfa, hari igihe akomereka bitewe n'umuntu, hari igihe umuntu agukomeretsa cyangwa kugukomeretsa kubera ko gusa we mu gihe icyo gihe kuri uwo musozi wo gutegereza. Rero nagiye nkubwire ngo mu gihe uhagaze ku musozi wo gutegereza hagomba kubaho amasengesho menshi, hagomba kubaho ijambo ribiri, hagomba kubaho abagusindagiza bashoboye kandi nabo banyuze aho hantu, bafite ubuhamya, bafite ijambo, bafite imbaraga, bafite experience n'andi magambo. Ugomba mwuka w'Imana kugira ngo agufashe, ugomba imbaraga z'Imana kugira ngo zigusindagize, ugomba imbaraga z'Imana kugira ngo umusozi uzamuke, ubashe guterera ugera aho ugomba kugera. Mvuze umusozi nibuka igihe kimwe nari ndi ku musozi wo gutegereza, nuko nahoze mbivuga uko byagenda kose, nubwo waba warasubijwe kimwe se cyangwa ikindi, hariho ahantu ubu ngubu uri utegereje nanone, hari umusozi uriho, hari umusozi ndiho. Icyo gihe rero umukozi w'Imana ati ndi kubona urimo urazamuka umusozi, gusa urarushye, urimo urazamuka wajya kugira ngo ugere aho ugera, imbaraga zigacika, ukazampa ngo wajya kugera aho ugera, imbaraga zigacika, ukazampa ngo wajya kugera aho ugera, imbaraga zigacika. Uko yambwiye inshuti yanjye, narasenze ntuwe ngo narasenze ku musozi wo gutegereza narasenze, wongere ngo narasenze nditwararika, narasenze. Kwa kundi ushobora kuba umuntu ari kugenda, urabona abantu basenga hariho anointing bibariho, hariho umuntu bariho, ukamureba ukabona afite indi anointing, ntabwo wenda mvuga ubundi bwiza, gusa ubundi umureba ubona afite ubwiza bwihariye, ubona mbese narasenze pe. Ukabona umuntu n'andi magambo nta kindi kintu yibitse, uvuga ngo afite ikofi, afite ariko ukabona afite amavuta pe. Rero nyuma ngo icyo gihe narasenze pe, umusozi ndawumeruka, umusozi wo gutegereza, umusozi wo kurindira, n'andi magambo umusozi w'agahinda, waba ariho uri, waba ariho utegerereje isaha ya none. Nijya mubwire ngo nkanjye nahabaye, nkanjye uhagenze, nanjye ukihari, hari ibyo nanjye gitegereje, hari amasozi n'Imana gitegereje, ubwire ngo hagarara neza kandi komera, ngo be still and know that
that I am God. Verse y'icyongereza yo navuga ngo verse chapter 45, I think. Yeah, Psalms 45 verse 10. Be still and know that I'm God. I will be honored by every nation. I will be honored throughout the world. Be still and know that I'm God. Be still and know that I'm God. I will be honored. I will be honored by every nation. I will be honored throughout the world. Ijambo ry'Imana ni ryiza kurisoma kuko hari igihe usoma ukagira ngo urugamba rusomye iyo verse, ukagira ngo urugamba rusomye iyo jambo, ariko gusohora urisoma ariko kumva ribaye rishyashya. Ndumva ribaye rishyashya hano hantu ngo be still and know that I'm God. I will be honored by every nation. I will be honored throughout the world. Mana yanjye, nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu. Mimi nitakuka katika mataifa yote. Mimi natukuzwa ulimwenguni kote. Nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu. Mimi natukuka katika mataifa yote. Mimi natukuzwa ulimwenguni kote. Nyamazeni. Murumva indimi yarigeze ihura. Urese akabyumva mu rurimi rwe ariko agahabwa umugisha. Imana ishimwe cyane. Rero mu gihe cya none waba uri mu bibazo, waba uri ku musozi wo kurindira, waba uri ku musozi w'ishavu, waba uri ku musozi w'ububabare bwawe buriya bwo mu mutima, buriya nta wundi muntu wabasha kumva, nta wundi muntu yabasha gusobanukirwa uretse wowe, uretse abakozi b'Imana. Imana igirira impuhwe ikabereka situation zacu. Iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo wikoreze umutwaro wawe, wikoreze umusaraba wawe w'iteka, kuko kuburindiriye Imana, kuburindira amasezerano y'Imana, kuburindiriye umugambi w'Imana, kuburindiriye gutabarwa n'Imana, kuburindiriye ko Imana igira ikikora, kuburindiriye ko Imana igira ikivuga, kuburindiriye ko Imana igutabara, kuba uhagaze hari ahantu uvuga ngo hahirwa uwizeye, kuba uvuga ngo kuko umwami Imana izanabara. Hari izindi mbaraga zo kugusindagiza. Mendi magambo ntabwo byonyine byagufasha, hari izindi mbaraga, hari akandi kajwi kongora urugomba kazabwira ngo Sandrine, dore bimeze gutya ariko imbere bimeze gutya, hagomba kandi kajwi kongorera. Aha ni ahantu haba amarangamutima akomeye y'umuntu akomereka. Naho uzavuga ngo hari igihe umuntu agukomeretsa nawe atazi ko ari gukomerekeje. Umuntu akavuga ibintu bisanzwe, mushaka kuba mwaganira muri inshuti, umuntu akakuganiriza ibintu bisanzwe pe. Kuba umuntu yakubaza ngo ese wabonye akazi n'urugero, ukumva aragukomerekeje kubera ko nta kazi ufite, mbese ufite n'ibibazo, ukumva aragukomerekeje, ukumva kwinjira mu buzima kandi n'ibintu bisanzwe. Inshuti yakubaza ko wabonye akazi, wenda kugiye gusengere. Inshuti yakubaza ko wabonye akazi, wenda kugira ngo ube wamusayidira ikintu umufasha. Inshuti zirafashanya, mbese yakubaza kugira ngo akwereke ko akeyarenga. Ariko wo kumva ni ikintu kikubabaje, ukumva mbese aragukomerekeje. Bana yanjye, umusozi wo gutegereza, umusozi wo gutegereza tuzavuga ibintu byinshi cyane Imana idufasha. Umusozi wo gutegereza tuzavuga ibintu byinshi, tuzajyana ibitekerezo, tuzungurana ibitekerezo, namwe muzavuga uko mubyumva, ariko aha hantu ni ahantu hakomeye mu buzima bw'umuntu. Yesu Kristo ubwo yarategereje kuducungura mu ngamba kugira ngo usohore, aha hantu Yesu Kristo yahaririye amarira akomeye, ahantu Kristo yahacikiye intege, ahantu Kristo yarababarijwe. Rero kuri uyu musozi tujye tugerageza abantu bahari tubibuke tubasengere, tujye tugerageza abantu bahari tubazirikane ko bari kuri uwo musozi,
aha hantu umuntu hicirwa n'inyota, aha hantu umuntu hicirwa n'inzara, aha hantu umuntu hicirwa n'irungu, aha hantu umuntu hicirwa n'agahinda, aha hantu kuri umusozi wo gutegereza haba navuga ngo mysteries, haba amabanga akomeye, haba ibintu bikomeye cyane. Rero nshuti yanjye ndumva ntabwo ari byinshi nakomeza kuvuga, ariko uri ku musozi wo gutegereza menya ngo hari igihe ijoro rizajya, hari igihe amanywa azaba amanywa pe, hari igihe uzitamurura hagati, ntabwo ubuzima buzakomeza gutyo, ntabwo nawe uzakomeza gutyo. Ikayi hano mfite ikayi, mfite ikaramu. Ibi bintu ku muntu uri ku musozi wo gutegereza ni ibintu bimuranga cyane. Nagize ikayi ndandika, ikayi iruzura, ikayi ndabika. Ahasigaye gusenga, ndasenga. Wari wasenga ukageraho wumva ibyo gusenga bibuzwa kwanga ko ubundi Imana iri kunyumva, Imana irankunda, baba ngo reka nandikira Imana. Nafashe urupapuro nandikira Imana, ndandika karete, ngenda ndabika. Abarokore ukuntu bamera, birarenze, reka ngeza. Abarokore ni abana beza cyane, bagira kwizera guhambaye, bagira kwizera gukomeye. Nawe komeza kwizera kwawe, gukomeresha isengesho, gukomeresha kuba, gukomeresha kuvuga amaboko make, gukomeresha kumera ku Mana. Menya ko hamwe na Kristo uzatsinda, menya ko hamwe na Kristo uzabibasha. Menya ngo Imana yavuze ngo ndi Imana kandi ngo nzubahwa, ngo mwisi. Imana ni nziza mu kuri, ijambo ryayo riraryoheye. Be still and know that I'm God. I will be honored by every nation. I will be exalted in the earth. Nimworoshye mumenye ko ari jye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Yesu ashimwe cyane. Iri ni ijambo ryiza cyane. Ikindi kintu kikuranga cyangwa gituma umuntu ava ku musozi wo gutegereza neza, ni ukumenya ko Imana ari umubyeyi kandi aho urugendo mwagendanye ari rwo rukomeye, ubu ngubu itaguta cyangwa itagusiga muri iyo situation. Ibyo nabyo bishaka gukomeza, ibyo nabyo bishaka kubera impamvu yo kugira gute, yo kubasha neza urugendo. Aho uri, aho ugeze, ukavuga uti uko byagenda kose Imana ntabwo yansiga, uko byagenda kose ntabwo Imana yana. Kandi ikindi kintu gifasha umuntu ku musozi wo gutegereza nanone ni ukugira gute, ni ukuba mu murimo w'Imana. Ntureke Imana ngo wenda ngo Imana nze kunsubiza, ngo ntabwo nabasha kuririmba, ngo ntabasha kuvugira Imana, ngo ndi muri iki kibazo. Ahubwo ni ibisanzwe kuvuga Imana, niyo sanze yo kudacogora, niyo sanze yo kutabivamo, niyo sanze yo guhagarara ukashimama na Mungu, ukashimama na Bwana. Mungu asifiwe sana. Ya kubera amasaha reka byo kuba birebire ntabwo abantu babireba neza. Tuzadukomeza tuvuge umusozi wo gutegereza, tuvuge ibintu byinshi, ariko komera, turasengeranirana kugira ngo dukomere, kugira ngo tubibashe, kugira ngo tubishobore. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka Mana mwiza, Yesu Kristo ndagushimiye cyane. Urakoze akanya ka none, urakoze ku ijambo ryawe, urakoze kugira neza kwawe. Ku muntu yo ku musozi wo gutegereza Mwami, ni ahantu habi, ni ahantu haba amarangamutima akomeretse, ni ahantu haba ahantu Mwami Imana, reka uko kuri mwene data, reka kuri umuvandimwe, reka kuri inshuti, reka nanjye uhamvane, hari ibyo nitegereje kandi byinshi cyane. Uwiteka Mwami Imana ugira neza, urashoboye kandi urabashije. Izabyo reka rishimwe kandi rimbazwe. Urakoze ko duhaye tuganira, turafashijwe, twongewe imbaraga. Tumenye ko gutegereza ari ugutegereza mu ijambo, gutegereza amarangamutima yacu nubwo yapfuye, tukikomeza ku buntu bwawe, tukikomeza muri byose, kandi tukirinda ikibi n'igisa nacyo kugira ngo tutabonekaho umugayo. Tunindire amasezerano neza dukomeye, dushikamye, kandi umwuka wawe wera akaba ari udukomeza. Umwuka w'Imana ngo udukomeze, ngo udusindagize, ngo udushoboze muri byose. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nshuti yanjye, twaba tuganiriye utarakira Kristo, utaramwemera mu buzima bwawe. Yesu Kristo
Kristo Mwumukiza yaje mu isi kugira ngo atubohore, adukize, aduhe ubuzima bw'iteka ndetse two kuboneka nk'umugayo habe na mukeya pe, ahubwo tube ibyaremwe bishya, tube mu munezero hano mu isi ndetse dutangiye n'ubuzima bw'iteka nta mugayo, nta rubanza rw'iteka. Kuko aho umuntu ari ubuzima burapfa, uyu mubiri uvaho ugafata indi shusho, ariko umwuka w'Imana uko twabayeho hari ahandi hantu twinjiye kujya kuba. Rero umuntu utarakiriye Kristo, umuntu utaremeye Kristo, muri Kristo niho habonerwamo ubuzima bw'iteka, niho habonerwamo ubugingo bw'iteka, niho habonekamo kwandika mu gitabo cyera rero cy'ubugingo bw'iteka. Rero iyi ni isaha nziza kugira ngo umwemere kandi mwakire. Waba waracitse intege, iyi ni isaha nziza kugira ngo wongere usuzemo intege. Waba uri ku musozi wo gutegereza, nshuti yanjye, twe twarahanyuze kandi turacyahari. Menya ko ari umwanya wo kwikoraho, ni umwanya wo koga mu maso, ni umwanya wo gucya, ni umwanya wo gukomera, ni umwanya wo gukomeza ku Mana, umwanya wo gupfukama cyane ugasenga, ni umwanya wo gupfukama, ni umwanya wo kwiyima biriya bintu ukunda cyane, ugapfukama ugasenga, ukamenya ko bizashobokera ku masengesho. Kandi nigeze mvuga ariko kumenya ko mu Mana bishoboka. Imana ntinanirwa, Imana irabashije, Imana irashoboye. Yesu ashimwe cyane. Reka tubisangire gutya, Imana abahe umugisha, abakomeze kandi nanjye nkomeze, tuzongeye guhura ubutaha mu buzima n'isengesho ryacu, ariko byose mu gushaka kw'Imana. Imana izashima kibereye navuga ngo kihesheje icyubahiro izagikora. Nibwo mwagize kubura abanyu, nibwo muri ku musozi wo kurwara, w'uburwayi mukomere. Imana yanjye barumva mwegereza abantu benshi batandukanye, ariko Imana ibakomeze, irebe imitima yacu, irebe imitima yanyu, irebe ibikwiye. Kandi wowe umaze igihe ku musozi, menya ngo Imana yarebye ibona ko wabibasha kandi wabisomo kuri iyi generation. Twebwe twagiye dusaba Imana igahita ibikora, tubona imbaraga zacu nkeya aho ziherereye, cyane tubona gushaka kw'Imana, kuko Imana kubikora ibintu byihuse no kuba yabikora itinze birashoboka, ariko ari igihe bikabona kuba mu nzira kwacu umuntu atarasubizwa n'igihe bitakunda. Rero kuba uri ku musozi ukaba umaze icyo gihe cyose, mbona uburyo uri tough, mbona uburyo ukomeye, mbona uburyo uri strong, mbona uburyo strong man, mbona uburyo strong woman. Navuga ngo God bless you so much. Rero navuga ngo shalom, mukomeze mu bihe byiza, ndabakunda cyane, murakoze, bye.